inyubako tuzashyira kuri uyu musozi mwiza Roho Mutagatifu yaduhaye. Aha hantu twicaye ni icyanya cyiza, turashimira Imana yahaduhaye. Umutambagiro urakomeza ariko abandi turatuza kugira ngo twumve. Aha rero inyubako tuzahashyira ni inyubako zigendanye n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali, by'umwihariko muri aka karere ka Kicukiro. Niba mwatereye amaso mwagiye mureba inyubako zihari hirya no hino zidukikije, ntabwo ari twe tuzasigara inyuma. Rero natwe tuzashyira inyubako ziberanye n'uyu mujyi wa Kigali. Tuzahubaka ikigo cy'imyiherero n'amahugurwa. Ku rwinjiriro rwacu hazaba hari urwinjiriro rwiza ruriho inuma nini cyane ya Roho Mutagatifu imisha imirasire 7 bishushanya ingabire za Roho Mutagatifu. Uzahagera wese akabona ko ari ku cyicaro cy'ingoro ya Roho Mutagatifu. Umaze kwinjira tuzakirwa n'ishusho nziza ya Bikira Mariya, umubyeyi wa Kiliziya, kuko ari umubyeyi wacu twiyambaza iteka kandi akadusabira. Nyuma yaho tuzabona aho twakirira abantu, reception. Tuzaba dufitemo inzu zigeretse kabiri, hazaba harimo amacumbi. Abazaturuka hirya no hino bashaka kwihererera hano bagashobora kwiherera. Abazaza bashaka kwambara igihe kinini bakora inzira y'umusaraba. Inzira y'umusaraba izaba izengurutse ikoze na kolotire, azaba ari inzira y'umusaraba. Abageze ku ngoro ya Yezu nyiri mu Kabuga mwabonye uko wakoze. Hanyuma tuzaba dufitemo jardin, ubusitani bwo kuruhukiramo. Abafite ibibazo, abantu bahungabanye, abantu abo bose bazajya baza kuruhukira muri ubwo busitani. Tuzagiramo agastade gatoya ariko kakira abantu benshi birumvikana. Tuzaba dufitemo za chapelle zigira muri 2, chapelle y'ishengerera rihoraho, chapelle izajya yifashishwa n'abatuye muri aka gace ndetse n'abayobozi b'amakoraniro ya hano bakazajya bahifashisha. Ni ukuvuga ngo azaba ari ikigo cyo kuruhukiramo. Nagira ngo rero nongere nshishikaze buri wese, ubwo tugiye gutangira kubaka, uwo bazajya kuganira n'abandi yawe vuga Imana muri karisimatike. Bavandimwe nkunda abakarismatike, nimuze mwese dutaramira Imana, tuvuge ibigwi umuvugizi wacu, dusige n'ibisigo dusingiza Imana. Sugira isangamba karismatike, ivugururwa muri Roho Mutagatifu nirikwira isi yose mu bantu bose. Roho w'Imana tuguhaye ikaze, tura muri twe tuyobora iteka. Roho Mutagatifu tura muri twe.